ahararuya dushimye imana kubw'uyu mwanya imana iduhaye kugira ngo tujye mu ijambo ry'imana kandi nshimiye imana irinda abantu bayo aho muri hose mu gihugu cy'u rwanda mu East africa muri afurika muri rusange ndetse no ku migabane yindi abashobora gukurikira ubutumwa buri kuri iyi cano muri muri aziya muri amerika no ku bindi bice by'isi reka dusenge imana kugira ngo tubashe kumva icyo umwuka avuga muri iki gitondo nka Yesu uri wo gushyimwa no guhimbazwa kandi uri wo gushyirwa hejuru n'amahanga yose tugushimiye ko ufite ubuzima bwacu mu biganza byawe kandi ubwitaho kuruta uko twebwe tubwitaho komeza utwiteho ukojesheje ijambo ryawe uko warishyize ku mutima wanjye ndakwinjiza ngo riruhure imitima ya benshi ribere benshi inkomezi kandi ribere bendi isomo ryo kugira ngo wite kamana bamenye yuko uri imana iri mu ruhande rw'abakwizera icyubera ni cyawe mbashisha nanjye nkoreshe uko ushaka nk'igikoresho cyawe byose ni mu izina rya yesu amenyo ndagira ngo tuganire ku ijambo ryiza rijyanye no kwishimirwa n'imana kwishimirwa n'imana kwishimirwa n'imana ni ikintu cy'ingenzi cyane kandi ni ikintu gikomeye mu buzima bwa buri mwizera wese, reka tujyane mu magambo make mu mwanya muto turi bukoreshe kugira ngo tubagezeho iri jambo ufashwe kandi imana ikugirire neza uvemo cyangwa se usoze kumva ubu butumwa hari icyo wakuyemo kigufasha mu bugingo bwawe kandi gifasha imibereho yawe yo mu mwuka n'imibanire yawe n'imana aha turasoma icyanditswe kiri muri mariko ku bice igice cya mbere tuhereye ku murongo wa cyenda tugeze ku murongo wa cumi na gatatu dusome haravuga ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo yesu abatizwa na yohana ageragezwa na Satani muri iyo minsi yesu avina zaretiyigali araza abatirizwa na yohana muri yorodani avuye mu mazi uwo mwanya abona ijuru abona ijuru ritandukanye umwuka aramanuka amujyaho asa n'inuma ijwi rivugira mu ijuru riti ni wowe mwana wanjye nkunda nka kwishimira uwo mwanya umwuka amujyana mu butayu amara y’iminsi mirongo ine ageragezwa na satani aba hamwe n'inyamaswa abamarayo ikaba aramukorera amen yesu ni urugero rwiza ku bintu byinshi ku buzima bwacu cyane yuko ari we navuga uturangaje imbere mu butumwa mu buzima bwo kwizera ndetse no bwo gukorera imana umuntu imana yishimira imunyuza mu bikomeye kandi ikazamukoresha ibikomeye ikazamuha ubugingo bw'iteka akabana nawe mu bwami bw'iteka ryose ari kumwe nayo umuntu imana ikunda ni ukuvuga ngo uwo imana yishimira hari igihe dutekereza tukanyura na wenda n'ibyo imana yaka bayitekereza uwo yishimira ku ruhande rwanjye n'uruhande rw'undi muntu wese umeze nk'ahandi wambaye umubiri aba yumva yamuha ibyo ashaka byose aba yumva yamukorera byiza cyane kamugaburira akamuha inzu yo kubamo akamuha umuryango mwiza akagufata neza ukabiga itangaza ariko imana uwo ikunda cyangwa uwo yishimira dore ko uwo yishimira ni nawe ikunda birumvikana n'ubwo abantu bose imana ibakunda ariko siko bose ibishimira wenda aho ngaho harimo itandukaniro reka dukomeze kwivugira uw’Imana yishimira uwo yishimira rero ntago imwishimira ku nyungu ze ahubwo imwishimira ku nyungu zayo mwibuke ko turi imirimo y'intoki z'imana kandi nta muntu uwa rimwe n'imana utararemwe kubw'impamvu izo mpamvu rero iyo bibaye imitima yacu n'iy'imana bigahuza Imana kwishimira ikunyuza mu bikomeye kugira ngo izagukoreshe ibikomeye kandi ibyo byose ntibiheshe icyubahiro ikazakwihera ubugingo buhoraho ukibanira nayo mu bwami bw'iteka si mvuze ko itaguha umugisha kugira ngo ugubwe neza rwose ibyo ni ubushake bwayo kandi ijya ibikora ikabikorera abantu bayo reka twikomereze kuri yesu kuko amagambo dusomye ni yesu uyu yesu turasanga ameze nka mose mose yahuye n'ibibazo akiri umwana muto muribuka ko yavutse egiputa yaratanze itegeko yuko abahungu bose bavuka babica Mose yavutse muri icyo gihe biba ngombwa ko nyina ajya kumushyira mu mazi amushyira mu gatebo amushyira mu mazi aritaza biba ngombwa ko umukobwa wa farawa aza kumutoragura bamujyana iriya ibyo byose ni umuntu imana yishimiraga kandi ifiteho umugambi wo kuzakoresha imirimo ikomeye reba uko Mose yakoze imirimo ikomeye by'birira tubwira ngo ubuhamya imana imutangira imana iravuga ngo nta muntu uriho wagize kwishimirwa n'imana nka mose yaravuga ngo ati abandi tuvugana mu nzozi abandi tukavuganira mu iyerekwa ariko umugaragu wanjye Mose turavugana amaso ku maso ubu ngubu yari umuntu imana yishimira yesu nawe bigenda kumera nk'ibyo ivuka rye ryabayemo ibibazo muribuka ivuka rye abana bose bari mu kigero cye herode yari yaratanze itegeko kugira ngo babice yesu bituma ahunga akiri umwana muto baramuhungisha aba impunzi yesu yabaye impunzi akiri umwana muto cyane amaze gukura arabatizwa nibyo tumaze gusoma tumaze kubisoma yuko yabatijwe avu igarira yahina zaretty abatirizwa muri yorodani na yohana akimara kubatizwa mu mvisuka icyanditswe cyavuze ngo avuye mu mazi uwo mwanya abona ijuru riratandukanye umwuka aramanuka asa n'inuma ijwi rivugira mu ijuriti ni wowe mwana wanjye nkunda kandi nishimira ayo magambo ni meza cyane ndamutse nyumvise na kwihumuriza nkumva rwose ndakomeye ntacyo mbaye. ariko witonde gatoya ngo uwo mwanya iryo jwi rikimara kuvuga umwuka wera aramujyana amujyana mu butayu ubutayu nta n'akamatera kandi twavuga ngo ni gatoya nyuma y'akandi kose habayo ni ubutayu nyine bukokotse butagira ishyamba butagira mbese ubwo butayu nta kindi cyari kimujyanyeyo umwuka w'imana yamujyaniyeyo ko ari uko ngo yagiyeyo kugira ngo ageragezwe na satani iminsi mirongo ine atarya n'amajoro mirongo ine uwo nguwo ni umwana w'imana imana yavuze yavuze mwijwi ngo uri umwana wanjye nkunda kandi nishimira Nimba imana yaramwishimiye ikamukorera ibyo ngibyo ikamujyana mu butayu kugira ngo ageragezwe yari irimo kugira ngo imwubake izamukoreshe ibikomeye kandi twarabibonye n'uyu munsi turacyabibona kuko natwe turi abagabo bo kubihamya turi n'imbuto z'iyo mirimo ikomeye imana yamukoresheje ibyo bintu twamaze gusoma cyangwa uko kwishimirwa n'imana byarahanuwe muri iya mirongo ine na kabiri umurongo wa mbere uze kuhasoma ndetse muri matayo ku gice cumi na bibiri umurongo waho wa cumi n'umunani ho reka mwahasomere uko havuga haravuga ngo dore umugaragu wanjye nkunda natoranije umutima wanjye ukamwishimira nzamushyiramo umwuka wanjye azamenyesha abanyamahanga ibyo gukiranuka yesu yari arimo ahanurwa ibyo yahanuwe muri iyo saha nibyo byasohoye bivugwa muri matayo kandi bikagaragarira no muri marco yesu yari umwana w'imana yesu yari umugaragu w'imana yesu yumviraga imana yesu yateguwe n'imana kandi yoherejwe n'imana kugira ngo aze kuducungura iyo mirimo ikomeye imana yamukoresheje ni imirimo igaragarira muri twebwe nk'abanyamahanga ku Bayuda twari abanyamahanga kandi imana yatugiriye neza muri we turi imbuto z'imirimo ikomeye yesu yakoze akoreshejwe n'imana muri ubwo buryo bwose ngo niwe uzazanira abanyamahanga agakiza uyu munsi ndi umurokore uyu munsi ndi umukozi w'imana nawe uri umurokora aho uri hose ibi byose ndimo gukora ni kubera wowe kugira ngo wubakike ariko ni ibintu byabaye binyuze muri kirisito wateguwe muri ubwo buryo butoroshye akanyuzwa mu bikomeye kubera yuko imana imwishimira kandi imugirira neza niyo mpamvu rero ibyo yaciyemo natwe cyangwa wowe urimo guca muri ibyo ugomba kumenya ikingiki yuko imana irimo iragucisha mu bikomeye imana irimo iragucisha mu bintu bitoroshye ariko impamvu ni ukugira ngo uzagize abukiza impamvu ni ukugira ngo uzagire abo uramira impamvu ni ukugira ngo uzagire abuzanire uwiteka hagira ababona amahoro kubera wowe hagira ababona agakiza kubera wowe hagira ababohoka kubera wowe hagira ababona umugisha kubera wowe mbese arimo aragutunganya ibitugu byawe akabikomeza arabikoresha imyitozo kugira ngo bizabashe guheka benshi bibageze mu bwami bwima ma arimo aragutegura kugira ngo ibiganza byawe bizakire umugisha uremereye ubasha kugerwa n'ubwonko bwatunganyijwe kandi bwakamiritse rero mwenedata nimba urimo guca mu bikomeye nimba urimo guca mu bigeragezo niba ubona satane arimo kwivugaho cyane kandi imana yaramwemereye imana ikaba iri mu ruhande rwawe kandi imana ikaba ikwishimira wibyinubira ahubwo komeza gusenga imana ukomeze no kuyita kambira ikomeze kuguha imbaraga abamara ikaba agukorere mu izina rya yesu amajoro n'amanywa bagusange bakongerera imbaraga kandi bagukomeze kugira ngo Imana yakugambiriyeho gikorwe uyu munsi Yesu yicaye iburyo buryo bw'imana iyo usomye mu ba philippe hakubwira ukuntu yesu yaje gukomera izina rye rikaba rikomeye kuruta amazina yandi yose uyu munsi akaba yicaye iburyo bw'imana adusabira twebwe abamwizeye kandi nabo yireherejeho kugira ngo babe imbere y'imana ndagira ngo twihuse cyane dusome mu gitabo cyo kubara igitabo cyo kubara turebe iyi nkuru nziza imana uko yari yarapangiye yesu abamarayika bo kumukorera ari muri ibyo bibazo ari muri ibyo bigeragezo ari mu butayu ubutayu bwawe imana igupangira abamaraika ubutayu bwawe imana igupangira ubutabazi ubutayu bwawe imana igupangire ihumure rikwiranye n'ibyo ucamo imana igukomeze kandi ikugirire neza hari abakozi b'imana benshi bari mu butayu hari aba garagaza ubu witekana bayo bari mu butayu kandi si ubutayu bw'uko bari mu bihano ahubwo ni ubutayu bw'uko umugambi w’Imana basaba kubucamo kugira ngo bazakore imirimo y'ubutware mwene data icyo nagusabira ni ukugira ngo imana igukomereze muri ubwo butayu ni ukugira ngo imana igupangire ingabo z'abamarayika bagukorere bagusange baguhumurize ugubwe neza ni ubucamo ubwo butayu ukaburangiza nanjye nzahabwa umugisha mu izina rya yesu kubera yuko ndasa, wasanga nanjye ndimo uba uzazamura wasanga nanjye ndimo ba imana ishaka kugira ngo binyuze muri wowe uko urimo gutunganywa Reneza, imana izangirire neza kandi imana izamfashe imana rero igutunganye nawe kandi gusange igupangira ingabo zo kukwitaho zo kukurinda zo kugukomeza kandi zo kugufasha kugira ngo udacike intege utananamuka mu izina rya yesu mu gitabo rero cyo kubara turasangamo inkuru batasi yaba, yaba, baratiye gutatikana imana yarabavanye mu gihugu cegiputa ibajyana mu butayu hose igeraho ibajyana mu gihugu cy'amasezerano uko bari bake kungana kose ariko mbere y'uko bakinjiramo bahuye n'ibibazo bikomeye reka dusome ku murongo wa munani n'uwa cyenda mu gitabo cyo kubara ku bice cumi na bine wumve uko byagenze witeka ngo niba uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki icyakora ntimugomere uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu tuzabarya nk'imitsima ntibagifite ikibakingira kandi uwiteka ari mu ruhande rwacu ntimubatinye amen aba mu bantu cumi na babiri boherejwe gutata igihugu abantu icumi bagaruye inkuru y'inshamugongo ndetse itera ibibazo cyane mu buriya abo bantu bose bari bategerejwe kwambuka hanyuma babiri bonyine ari bo karebu na yosuwa imana ibaho umugisha gishaha batanze inkuru y'impamo iri mu kwizera kandi irimo isezerano kiriya gihugu ni igihugu bari barasezeranijwe kandi ni igihugu koko cyarimo ingabo zikomeye ariko zitaruta iz'imana kuko yari yarababwiye ngo mwebwe nimwinjire muhindure igihugu nzakibaha ntakibahaye rero aba barababwira bati niba uwiteka twishimira hamwe n'iyo nkuru mbi mwumvise hamwe n'ibyo biraraporo bitajyanye no kwizera cyangwa se bidahura n'isezerano ry'imana hamwe n'ibyo byose mwene data. hamwe n'ibibazo urimo hamwe n'amagambo bakuvuga hamwe n'ibigeragezo urimo hamwe n'abasaza n'abakecuru hamwe n'umuryango wagutaye hamwe n'abatakumva ndagira ngo nkubwire ngo niba witeka kwishimira azakwambutsa icyo gikombe cy'igicucu cy'urupfu azakwambutsa ibyo bishuko n'ibigeragezo azakwambutsa ibyo bigoranye kandi bikurushije imbaraga azabikwambutsa niba witeka kwishimira aba bene data ndabakunda cyane ngo niba witeka twishimira azatujyana muri icyo gihugu kandi uwiteka aca ari igihugu cy'amata n'ubuki ntimutinye rero nawe ntutinye ntukuke n'umutima mwene data abantu imana yishimira ibaha igihugu imana yishimiye inkotanyi zihiga igihugu imana yishimiye abasore bari bahagurutse bashaka kubuhoro u rwanda ibaha igihugu imana doraho ikigejeje doraho ibyo irimo kugikorera doramahanga yose araza kwiga kubera yuko ubiteka yishimiye abantu bafite umutima w'urukundo rw'igihugu cyabo bafite umutima wo gukunda abanyarwanda uyu munsi tubabere batubera icyitegererezo kugira ngo natwe turi muri iyi nzira y'urugendo rw'ijuru turi muri uyu muhamagaro n'umurimo w'imana utoroshye natwe tumenye ngo niba uwiteka twishimira nta cyiza atazadukorera umurokore aravuga ngo nta hantu heza imana itakujyana nta n'ahantu haba imana itakuvana nta bigeragezo bibaho imana itagukiza nta n'ibibazo bibaho imana idakemura ariko rero ncunga ngo niba uwiteka akwishimira mbese uwiteka arakwishimira mbese wishimirwa n'imana mbese ubuzima bwawe buranezeza imana mbese ubuzima urimo burashimisha imana niba uwiteka akwishimira nta kabuza azakugirira neza hari abo imana yishimira ikabaha igihugu hari n'abo yishimira ikabanyuza mu byo wavuze haruguru ibyo ni n'ibya bindi bikomeye rero ikibazo wakwibaza nicyo maze kukubaza ngo mbese ibyo ukora byatuma imana ikwishimira iyo ukurebye ivuga iti uri umwana wanjye nkunda nkakwishimira nk'uko twumvise ibivuga kuri yesu avuye muri yorodani icyo ni ikintu cyo kutekerezaho cyane reba ngo imana irakwishimira cyangwa ntikwishimira reba ngo imana muravuga rumwe iyi iyikurebye yavuga uri umwana wanjye nkunda ibyo byose nibyo kwishimirwa kandi nibyo imana iheraho kugira ngo ikugirire neza ndagira ngo mvuge no kwishimira imana hari ukwishimirwa n'imana ariko hari no kwishimira imana mbese wowe ubundi wishimira imana mu byo ugukorera byose wishimira imana mu byo yifuza ko mukorana ibyo imana ikubwira urabyishimira habe n'ubwo byaba bigoye habe n'ubwo byaba bitoroshye habe n'ubwo byaba bitangana n'intekerezo zawe erega imana ntago itubwire ibihwanye n'intekerezo zacu nta n'ubwo imana izatubwira iby'ubwenge bwacu bishyikira ariko imana ibizi icyo yenda gukora n'icyo yenda kudukorera reka dusome za mirongo ine umurongo waho wa cumi na gatandatu muri bibiriya za kera ni ukuvuga izo muri za mirongo itanu na karindwi ni umurongo wa cumi na karindwi muri za Bibiliya nshyashya z'ikigina za buriya mirongo ine umurongo wa wa cumi na gatandatu abagushaka bose bakwishimire bakunezererwe abakunda agakiza kawe bajye bavuga abatuwiteka ahimbazwe abagushaka abashaka uwiteka bose abakorera uwiteka bose abakunda agakiza kawe mwami Imana ngo bajye bakwishimira bene data nimba wamaze kumenya ko wishimirwa n'imana nawe ndakwinjiza ngo wishimire imana wishimire imana wowe unezerwa n'agakiza kayo ishimira imana uyishimire ikunezeza wowe ushaka uwite ugashaka mu maso hajya uyishimira ibyo yagukoreye kandi uyishimire uyinezerwe kubera yuko yakumenya utarayimenya kandi yagukunze utarayikunda hirya y'ibyo kandi ifite umugambi wo kugirira neza nta kabuza ibyo yakubwiza bikora kandi izanabisohosa rero natwe dukwiye kwishimira imana mu byo ikora byose kuko biratunganye witeka akora ibitunganye witeka akora ibitunganye binejeje witeka akora ibikomeye kandi byiza abantu babona bagatangara tujye twishimira uwiteka rero dukora ibitunganya kugira ngo itwishimire iduhe igihugu iduhe ibyo dusaba iduhe ibyo yadusezeranije iduhe imbaraga zo kurwana intambara iduhe imbaraga zo gukomeza kubana nayo kandi iduhe imbaraga zo kudukoresha iby'ubutwari rera imana ibagirire neza aho muri hose imana ibishimire kandi namwe mwishimire imana niba utarakizwa garuka imbere y'imana upfukame uvuga isengesho ryo kwihana kwihanauyaturire ibyaha byawe utangire urugendo kandi wiga ijambo ryayo fata amafaranga yawe mufu kugure bibiliya ujye uyisoma izinyigisho zikurikire niba utarakora subscribe ndakwingenze ntuveho ngaho kuri iryo buhanga ryawe udakanze kuri subscribe udasheyarinze ku nshuti zawe utamayaga koment ngo numve ko cyangwa ko, urimo urimokunurikira imana iguha umugisha butayi imana ibakomeze abari masengesho imana ibaho imbaraga kandi abari mu bibazo imana ibiteho abari mu bitari imana ibakizi basezere kandi n'aba icyura ibaha uburgingo buhoraho ntabwo twabyanga nabyo rero imana ibagirire neza muri situwishoni muri mo zose imana ibabe hafi kandi ijambo rirambwira ngo ubwo imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu yaba nde n'abandi mwese murimo gutegura ibyo mutegura byose mutabifitiye n'ubushobozi hari abashanganyikiwe mu makwe bafite ubukwe badafite uko babigenza imana ibugukorere mu izina rya yesu kandi imana ikwiteho iguhe ibyo utakihesha mu izina rya yesu amen